meseji ubu ngubu none abazarenda batigeze bamenya uko ibintu byagenze bashatse kugaba ibitera ariko intare zasarambwe zabakoreye bya bindi nawe uzi rwose bajya babakorera byo ku rwego rwo hejuru. Yes, ngira ngo murabyumva rero ko ari uko twinjiye muri studio n'aya makuru abadasanzwe by'umwihariko ni kuri ya ntambara ikomeje gusakiranya igisirikare cya Congo ndetse n'intare zasarambwe kuri iya ntambara n'ubundi ikomeje gutera ibibazo byinshi muri kino gihugu cya Congo, aho nyuma y'uko Leta Zunze Ubumwe za Amerika zisabye itangwa ry'agahenge hagati y'umutwe w'intare zasarambwe ndetse n'igisirikare cya Congo FARDC. Ku ruhande rw'igisirikare cya Congo FARDC nago bari kubyumva na gatoya, bakomeje gukora udutero shuma mu bice byinshi bitandukanye bakoresheje abafatanyabikorwa babo mu ishusho itandukanye, aho aba FDLR ndetse n'abawazalendo bakomeje kugaba ibitero shuma mu bice byinshi bitandukanye bya hano muri Kivu y'Amajyaruguru. Turikoza mu bice bindi bitandukanye bya hano muri Kivu y'Amajyaruguru, ikanyabayonga twikoze mu bice bya Rubero twikoze, ibutembo tubabwira situation ikomeje guhagarara ite nyuma y'uko Leta Zunze Ubumwe za Amerika zisabye agahenge. Ese aka gahenge kari kubahirizwa n'iki gisirikare cya Congo FARDC cyangwa n'ubundi ni hahandi? Ni kagaterera nzamba kanyina wa nzamba. Na makuru kandi akomeje kugenda agaragara mu iki gihugu cya Congo. Antoine Felix Havesi gaho wikongera guhendwa ukundi kuko Amirio Estate twaje nk'igisubizo kuri wifuza kugura ikibanza cyiza mu karere ka Bugesera by'umwihariko mu murenge wa Mwogo, aho guhera ku mafaranga y'u Rwanda miliyoni 1,500,000 tuguha ikibanza cyiza ahantu heza watura ukaba witegeye ikibuga mpuzamahanga cy'indege cya Bugesera. Si ibyo gusa kandi Amirio Estate tubafitiye amazu meza agurishwa ku giciro cyiza hano mu karere ka Bugesera. Akarusho utasanga andi nuko muri Amirio Estate ku bakiriya bacu bamikoraringaniye tubafasha kwishyura mu byiciro. Akarusho Amirio Estate dufasha abakiriya bacu kubona ibyangombwa byo kubaka n'iby'ubutaka, ndetse ababishaka tubafasha kubaka inzu bifuza badahenzwe kuko dufite abenjeniyeri bamenuje mu bijyanye n'ubwubatsi. Erega turi abanyamwuga. Amirio Estate mwaduhamagara cyangwa mukatwandikira kuri WhatsApp ikurikira 0788845463 cyangwa 0733545656. Hamwe na Amirio Estate turaheza. Kadishirombo ngo yamaze guhereza umugabo witwa Peter Chirimwami itegeko, aramubwira ati ibyo kumbwira ngo imodoka zawe ziri gutwikirwa ku rugamba ngo ziri gutwikwa wagiye gukora operasiyo zo kugenzura intare zasarambwe iburyo ziri kwitwara ku mirongo y'imbere ku rugamba n'uburyo ziri gukora operasiyo zituma n'ubundi zigarurira ibice byinshi. Ibyo ntago mbyumva, ndashaka yuko unyereka akanyabayonga mu maboko yanjye, ukanyereka icyitwa rwindi mu maboko yanjye ndetse n'imasisi tukagerayo tugafata sake, aho ubona yuko ibintu bikomeje kugenda bigorana cyane. Turikoze sake tubabwira situasiyo ihagaze ite nubundi muri rusange muri masisi yose turahazenguruka. Twikoze ikarehe habereye imirwano mu minsi ishize, tubabwire ukuntu ibintu bihagaze. Ubwumvikane bukeye hagati y'ikitwa Wigner Group na Sadeke bukomeje kugenda bugaragara yuko buri kuba bubi cyane, ariko ngo abasirikare bakomeye b'iki gihugu ndetse n'abanyepolitike bakino gihugu bafashe umwanzuro wo gushakisha buryo ki babungira hamwe mu rwego rwo kugira ngo ibi bikorwa byo kutumvikana bitagenda bigaruka n'ubundi bigafata isura ndetse mu yindi. Ni amakuru adasanzwe turikoza ni Burundi. Tubabwire abasirikare bagera ku 1,700 bari gutekerezwa yuko mu kwezi kwa munani mu ntangiriro zako ku itariki 2 niko byatangajwe na bamwe mu bafatanyabikorwa bacu n'ubundi dukorana ku kinyamakuru cyacu Kigali Radio News, batubwiye yuko aba basirikare bamaze gutegurwa. Ese iyi situation ihagaze ite, ibintu bimeze bite Burundi ko bikomeje kugenda bigaragara yuko ibintu bikomeje kuba agaterera nzamba kanyina wa nzamba ku ruhande rw'iki gihugu cy'u Burundi gikomeje kuvuga yuko ngo kitazarekera gufasha igihugu cya Congo mu mirongo y'imbere ku rugamba. Omari shukurani reka mushimire ari nako nongera kukwifuriza ikaze ku murongo umugari rwose, nkubwira yuko nanjye aho ndi merewe neza nubwo situation ibitoroshye muri kino gihugu ubuntu biba bikomeje kugenda biba bibi cyane. Yego, nta kibazo urakoze cyane bwana Karemba.
gusa uraza kunyemerera kuko ndabona muri ibi bice by'iwacu umuriro wabuze ku buryo rwose nashakishije nano nashyira telefone ku muriro rwose nkaheba umfitemo rwose pourcentage ntoya cyane uraza kunyanganira nubona ngo ucitse ubwo nta kindi kiraba kibaye ubwo mbaye mbanje no kwisegura ku badukurikiye kugira ngo batazajya bumva wenda hari nk'ikibaye bakagira ngo n'umuntu wenda ntabwo ameze neza dore yuko baba mu buzima busanzwe bazi neza yuko tuba turi no muri condition zitatworoheye ariko ubu ngubu ubwo ninza kugenda nibagire ngo ni condition zindi ahantu ndi hari safe rwose hari umutuzo hari umutekano kuko ubu ngubu none ndi murenewe z'intare za Sarambwe ubu nta kibazo na kimwe mfite nagiye kureba uburyo ki bamwe mu baturage batangira kwitegura gutaha cyangwa se kuva mu bice bahungiyemo kugira ngo bigire murenewe z'intare za Sarambwe zigenzura ngira ngo bamenye yuko mu by'ukuri njyewe ibi bintu narangije kubifata nk'insinzi ikomeye cyane ku ntare za Sarambwe yego nubwo bamwe barimo baravuga ngo ese intare za Sarambwe ziremera guhagarika imirwano ariko ubu njye ndi umuhamya ahantu ndi ntabwo nshaka kuhavuga kuko urabizi ntabwo tuba mu by'ukuri turinzwe mu buryo budasanzwe nta muntu nta bodyguards ngira ibyo ngibyo urabizi ntabwo nshobora kuvuga ahantu merereye ariko ahantu ndi ngenzi neza ko hari sefu ku rwego rwo hejuru hari sefu hari sefu ndatuje nta kibazo usibye ibyo bibazo by'imiriro byajemo kubera yuko hari hamaze iminsi habera imirwano hari hamaze iminsi habera imirwano ubwo rero ngira ngo nkubwire ibyabaye nyuma yuko USA isabye agahenge ngira ngo abantu babanze banabimenye aka gahenge katangiye ku isaha y'isaa sita z'ijoro niko leta zunze ubumwe za Amerika yasabye guhera ku isaha y'isaa sita z'ijoro ubwo hari ku itariki ya gatanu ariko yinjira mu itariki ya gatandatu kuzageza ku itariki ya 19 z'uku kwezi leta zunze ubumwe za Amerika zasabye agahenge ku mpande zihanganye ubwo banemeje yuko ngo izo mpande zihanganye zose zemeye neza rwose ko ngo ako gahenge bakemeye kandi bagashyigikiye gusa ibyo ntibibujije yuko Tshisekedi ku masaha y'ijoro yego yaraye akoranye inama na bamwe mu basirikare bakomeye n'abandi badiplomate harimo na minisitiri w'intebe ngira ngo ubwo ni nawe cyegera cye Judite Sumimwa ngira ngo abantu bose bamaze kumumenya no kumusobanukirwa hari abagabo nka Gai mwa Javita ndetse bakaba ku munsi w'ejo baremeje yuko Tshisekedi we ubwe agomba gukora akanama yakoze nako yabyarangiye yatoye nicyo navuga nk'akanama gashinzwe umutekano by'umwihariko ngo Kanyabayonga ikaba ari ikomeje kubujya mu mutwe ku rwego rwo hejuru ubwo ibyo ngibyo byarangiye nubwo iyo mirwano bavuga yuko batazayisubiramo ariko ibyo ngibyo byo byabaye n'ubundi baracyakomeje gukora ibikorwa bigaragaza ariko bari gutegura intambara ku ruhande rero rw'intare za Sarambwe naho ntabwo bicaye kuko mu bice merereyemo ubu mfite amakuru menshi cyane ibice merereyemo abazarendo bagire gutya bazinduke mu gitondo cya kare ku isaha y'isaa kumi z'ijoro ngira ngo ni nayo mpamvu wari wambuze mu masaha ya mu gitondo ntabwo twabashije gukorana neza ubwo narindi gukurikirana iyo gahunda abazarendo bagire gutya ngo baraje baje n'ubundi gukomeza imirwano dore ko abenshi baba batanahawe briefing y'ukuntu ibintu byose bimeze bazara abazarendo bagera muri 25 intare za Sarambwe zari zasigaye ku burinzi urumva yego ziri kumwe na polisi AFC polisi yego zijya kubona zibona aba bazarendo baratatse bamaze kwataka ubwo byari mu bice binatuyemo abaturage ariko bashaka kwataka intare za Sarambwe zari ziri kuri patrouille urumva hari hakiri mu masaha y'ijoro
ubwo ngo byari bigize kwa kundi ngo bagiye kumwibumuga umugono ngo bari kamufurage ngo ku rwego rwo hejuru ngo barashaka gukora igishoboka cyose kugira ngo babateke ngambushe ku rwego rwo hejuru intare zasarambwe mu kinyabupfura nta n'umwe wigeze urasisasu na rimwe nta n'umwe wigeze urasisasu na rimwe ahubwo habayeho ikintu cyitwa kwikokinga nibwo najya none nemera yuko intare zasarambwe zirenze ku rwego rwo hejuru kandi nimba bavuze ngo imbunda ku butaka ubwo ni ku butaka nta mbunda izongera kuvuga bikintu bakoze ni ugukora kamufurage bikokinze bakoze uruzitiro rw'abasirikare bagera kuri 15 bonyine muri abo 25 bari batatse barimo abazarendo nyine n'aba FDLR yumvikane ko FARDC ntabwo iri gushaka kugutera ahubwo iri gushaka kujya yohereza abo mu mitwe yitwaje intwaro kandi nayo ngira ngo nubwo bitakomozweho na Leta Zunze Ubumwe za Amerika ariko ntabwo bayeho yuko ibyo ngibyo bakorana nayo abo rero abo basine ipamo intare zasarambwe bari bari no kuri patrouille muri twa tuzu twa tundi twite dukunda kwita buwe d'observation bahise bakora ikintu cyitwa serikire serikire ariko ubwo wumve yuko ni serikire nini cyane ni serikire nini cyane kuko abo 25 basaga naho bagiye gufata uwo mudugudu nyine bakawugabamo igitero nta kindi kintu bakoze bakimara kubona yuko bagoswe bahise babwira bati amaboko hejuru amaboko hejuru amaboko hejuru havamo abazarendo bamwe barabyanga umuhemu venturo aravuga ati aho kugira ngo nzavuze isasu nzajye kwica gahenge kasabwe kandi karangije kwemezwa n'abayobozi banjye bagira gutya bahita bavanamo ikintu cyitwa bya byuma ubwo bahita batangira gukora ikintu cyitwa imiguruko muri 15 bari bahari barindwi bose bahise burira ibiti kurira ibiti byari direct gufata bamwe mu bazarendo bari bayoboye abandi kubera yuko muri aba bazarendo abaje bari bafite imbunda bari bari batandatu gusa abandi bose bari batwaye amasasu abandi batwaye twatugerenade two guturira ubwo byaje kurangira ibyabo nyine nawe urabyumva abasize ubuzima barangije kuba abagera kuri 7 muri 25 ubundi abandi babaye imfungwa abandi kuko bamwe nyine bahise batangira kumanika amaboko ubwo nuko ibyo bintu bimeze ni mu bice rwose merereyemo ubwo rero ndi kureba ese bimeze gute ese abaturage bari mu buhungiro barimo baramenya yuko ibintu byasubiwemo barimo baramenya yuko intanzi zasarambwe zakomorewe kwakira mu by'ukuri niko njye navuga nubwo wenda biteruwe neza na Leta Zunze Ubumwe za Amerika ariko bavuze yuko impamvu yo guhagarika iyi mirwano ngo ni ukugira ngo mbere na mbere abatanga ubufasha babone ukuntu babutanga nyuma y'abatanga ubufasha bagomba kubona ukuntu babutanga ngo hanarebwe uburyo ki buri muntu wese wavuye mu bice byaberagamo imirwano asubira iwabo ngira ngo urabyumva neza yuko intare zasarambwe zizewe ku rwego rwo hejuru kuko aho bavuye ahenshi intare zasarambwe zirahafite urumva rero kuba Leta Zunze Ubumwe za Amerika ubwayo yemeye yuko cyangwa se yasabye yuko abasubira bagomba gusubira mu bice byabo bavuyemo ni ikimenyetso kigaragaza neza rwose ko bazi neza ko intare zasarambwe mu bice barimo babigenzuye neza ku rwego rwo hejuru ubwo rero icyo nakubwira hari abaturage bamwe bari hano muri Mugunga ngira ngo urabizi ko mu minsi yashize bari barashyize amabuye mu muhanda ukuntu nyine bakomeza guharanira uburenganzira bwabo ndakubwiza ukuri hari inkwakuzi zatangiye kuza nubwo igisirikare cya FARDC gikomeje kuresista kuko n'ubundi y'amabariyeri menshi yabuzaga impunzi gutaha ntabwo bari bayakuramo
ubwo rero mu byukuri kigaragara nuko abaturage baracyashaka gutaha harimo na bamwe barimo baraca amayira kuko bari bamaze no kuyamenya ari benshi ubwo ariko hari abandi barimo baragenda bagira gute babuzwa gutaha bo kuyindi ngingo rero narangije kumenya mu bice ibingibi byo ndabivuga nta kibazo na kimwe mfite uko nizeye yuko nta muntu n'umwe ushobora kugira ikintu angira rwose na makuru mfite uburenganzira bwo gutanga njyewe nta n'ikibazo na kimwe mba mfite mu minsi yashize urabizi yuko kuri hoteli Berivi iyo muri Butembo hagabwe igitero cy'urubyiruko rwari rugiye kureba abasirikare muri iyi hoteli bagasanga ngo n'abarimo ariko abizi ko hari ibintu byinshi byangirikiye ku rwego rwo hejuru mu bwoba bukomeye cyane iyi hoteli ndakumenyesha yuko yarangije gufunga imiryango ubu ngubu ibintu byarangiye yarangije gufunga imiryango bitewe no gutinya ko isaha n'isaha abaki abasirikare abasiviri n'iki bajya bahahurira bagatana mu mitwe gusa amakuru dufite nuko ashobora kuba bafunze imiryango ku basivire ariko bakaba bagiye kujya bafungura mu masaha y'igicuku hakaba hari n'imiryango imwe igikomeje gukoreshwa hakaba hari ibitanda bimwe bigikomeje gukoreshwa ibyo bizajyamo abacancuro abafaridese bakomeye n'ubundi ngo bakazagira gute bazajya babamo icyo bashatse ngo gukora ni amakuru mu by'ukuri ntabwo yose ndamenya nimba ariyo yose icyo bashatse gukora ni ukugira gutya bagaheza abasivili nuko ibintu bimeze kuri ya hoteli ya Belize yo muri Butembo ubwo nuko ibintu bimeze mu yandi makuru ubwo ndi kugenda nirukanga kugira ngo iyi telefone rwose itaza kunzimana nta kintu mbwiye abakunzi ba Kigali Radio News wabanza ukadutotorera gakeya maze ubundi ugasoza nanjye nkabona aho nangirira n'ubukubabwira yego rwose kuko nk'ubwo nkubeshye ngo ibintu biri kubera amasisi naba nkubeshye nta makuru yaho meruka ubwo ibyo bice byose nakubwiye ibyo byose nakubwiraga ni ibyo muri teritwari ya Rucuru ndetse no muri teritwari ya Rubeho unyihanganire rero nkubwire situwasiyo ya Butembo cyane cyane ku modokari za Fade abantu bumvise kariya gahenge kasabwe yego bahita biyumvira aba M23 ndetse na Faride ariko ndakubwiza ukuri Amerika niho najya kubona yuko ari igihangange ku rwego rwo hejuru kuko ubu ngubu hari imodokari zari zaratangiye gukorerwa amasuzuma zari zaratangiye gukorerwa ama maintenance hari bimwe byari byaramaze amazi muri radiateri hari zimwe zarapfuye ama systeme hidrolike ndetse na pneumatike ubwo bari bamaze iminsi bari kubikora ngo uyu munsi bari kubyuka bagaba ibitero ndakubwiza ukuri abo batekinisiye abo bashoferi bari bari kuzamura amavuta bari bari kugira gute abo bose ahantu ibimodoka bya Sadeke biherereye nta muntu n'umwe uhari bivuze ngo bagiye nabo kugendera ku itegeko rya USA mbese situasiyo magingo aya ngaya iri kalume ikigaragara intambara nta n'umwe ugomba kuyirwana ariko andi makuru mfite ni uko intare zasarambwe zabonye umwanya shasha noneho wo kwiga hari imbunda amurukiye guhera kuri 85 82 kugeza ku 120 izo murukiye ari abasore bari bamaze kuba bazimenyereye hari abandi rero noneho nabo bahise bajyanwa kwiga diregite nta mwanya wo gupfa kuntare zasarambwe nta mwanya wo gupfa ku munsi w'ejo kandi urabizi yuko intare zasarambwe zakoreye inama Kayina Kayina byaje kurangira hari abasore urubyiruko
narwo rufashe nimero zina rezatarambwe barabwira bati natwe turahari tugomba kugira gute kwihuza namwe. Ubwo ni ukuvuga ngo ibi byumweru bibiri byose amakuru mfite nuko mu bice byinshi agiye kuba amafunzi yo ku rwego rwo hejuru ku buryo intare zasarambwe zibeshya zigabwa igitero na guverinoma. Muzahita mubona ibizaba Butembo ntabwo izongera kubahagarara imbere, ibice bya Ibeni kuzamuka ntabwo bizabahagarara imbere. Hari amakuru y'uko ngo aba ADF bari batangiye kwikusanya, ubwo abo ngabo nabo mu by'ukuri nakubwira yuko basubije mwebwe muri sawa kuko inani zasarambwe ubuzo zarangije guhagarika imirwano, ariko imyitozo irakomeje. Imyitozo irakomeje ngaho nawe bizimuzi n'imuzingo batembereza muri Masisi kuko njyewe byo rwose ndabona imwe nakubwira ngaha ndabona umuriro hasigayemo rimwe igiye kuzima neza neza. Yego Mari shukurani, reka mbonere kugushimira, urakoze cyane. Reka nanjye nkomeze nikoze n'ubundi mu bice bitandukanye, kandi ukomeze udukurikiranire amakuru nitwongera kugukenera uraza kutubwira uko bihagaze, cyangwa se turongera dusheyaringane cyangwa duhuze ibitekerezo nk'uko bisanzwe ubundi ku bufatanye bukomeye, kugira ngo abakunzi bacu bakomeze bamenye ibikomeje kubera kuri buno butaka bwa Kongo bukomeje kubamo isano y'imirwano hagati y'izasarambwe ndetse n'iki gisirikare cya Kongo. Yes. Murakoze, murakoze. Yego, yego. Yes, ngira ngo rero murabyumva neza ko narindi kumwe n'umuvandimwe wanjye ku murongo wa telefoni witwa Omari Shukurani, aho abakomeza kutubwira ibikomeje kubera mu bice aherereyemo. Cuti muvandimwe, urugamba rukomeje kugenda rukomera cyane muri kino gihugu cya Kongo. Urugamba rukomeje kugenda rugorana ku ruhande rwa Antoine Felix Tshisekedi Tshilombo. Amakuru adasanzwe n'ubundi, Tshisekedi Tshilombo yamaze gutanga itegeko nakuka yuko byanga bikunda ni itegeko yashyize hanze arihereza abasirikare bakomeye, arababwira ati imbaraga zishoboka izo arizo zose muzikoreshe, ndashaka kubona Kanyabayonga mu maboko yanjye, Kanyabayonga ndayikeneye. Urumva yuko rero ikintu cyitwa rwose urugamba ntabwo rworoshye, kandi mu gihe n'ubundi intare zasarambwe zikomeje gukora icyitwa operation mu bice byinshi bitandukanye bya hano muri Kivu y'Amajyaruguru, byari mu bice bya Rutshuru ndetse no mu bice bya Masisi. Ariko nanone nyuma y'agahenge n'ubundi kavugize gutya rwose, Leta Zunze Ubumwe za Amerika zikavuga yuko zifuza agahenge hagati y'iyi ntambara iri gusakiranya igisirikare cya Congo FARDC ndetse n'umutwe wa M23. Ndakubwiza ukuri yuko Tshisekedi Tshilombo akomeje kohereza icyitwa abazalendo ndetse n'aba FDLR mu bice bitandukanye, maze ubundi bakajya kugaba udutero shuma mu bice bitandukanye intare zasarambwe ziherereyemo. Nubwo intare zasarambwe nazo nshuti muvandimwe zikomeje gukora buri kintu cyose gishoboka kugira ngo ziburizemo ibi bitero Tshisekedi Tshilombo akomeze guca ku ruhande akagaba kuri uno mutwe. N'amakuru kandi nanone akomeje kugenda agaragara muri kino gihugu cya Kongo, aho urugamba nshuti muvandimwe rukomeje kugenda rukomera cyane ndetse rukagaragara no mu ishusho ndetse n'isura idasanzwe. Ibi ni bikomeje kugenda bigaragara muri iki gihugu cya Kongo, aho nakubwiza ukuri yuko ubu ngubu Leta Zunze Ubumwe za Amerika nyuma yo gutanga itegeko nakuka ry'uko imirwano igomba kuba ihagazeho gatoya bakareka n'abaturage bahunze bitewe n'ino mirwano bagahungira mu bihugu by'ibituranyi, by'umwihariko abaturage batuye mu gihugu cy'u Rwanda, abaturage batuye mu gihugu cya Uganda, abari muri Kenya, abari kure cyane bahunze bahunga ino ntambara. Ndakubwiza ukuri yuko rwose bakwiriye kujya mu rusengero bagashimira Imana, kuko kugira ngo Leta Zunze Ubumwe za Amerika zitangaze anamagambo nuko ziba zamaze kubona yuko n'ubundi urugamba nyamuneka intare zasarambwe zamaze kurutsinda. Ibi ni bikomeje kugenda bigaragara rero nshuti muvandimwe, aho intambara ikomeje kugenda izana ibyayo ndetse izana n'ibyayo. Ariko nanone mu byo uri kuzana urabona yuko insinzwe ikomeye kwa Tshisekedi Tshilombo yo ikomeje kugenda isa naho igaragara
nubwo Kisekedi Shirombo akomeje kugenda atsimbarara, ariko mu gutsimbarara kwe arasa naho yatuje nyuma yuko Amerika ivuga yuko yahagurukiye n'ubundi. Ibi bikorwa bikomeje kubera muri kino gihugu, ari nako itangaza yuko yifuza icyitwa ituze hagati y'umutwe w'intare za Sarambwe ndetse n'igisirikare cya Congo FARDC. Ibi ni bikomeje kugenda bigaragara muri kino gihugu cya Congo, aho intambara ikomeje kugenda igaragara muri iki gihugu cya Congo, kandi ikagenda izana ingingo nyinshi zitandukanye ku ruhande rwa Kisekedi Shirombo ndetse no ku ruhande rw'uno mutwe ukomeje kugenda n'ubundi utsindira uno musaza Kisekedi Shirombo wanze akavuga ati nzarwana umukutirizo, nzarwana igishoboka icyo ari cyo cyose nyikore, maze ubundi mangane n'intare za Sarambwe zirwanirira ubwo burenganzira, zirwanirira ubwo buzima bw'abaturage batuye muri Kivu y'Amajyaruguru mu gihugu cya Congo. Ibi ni bikomeje kugenda bigaragara n'inshuti muvandimwe, aho dukomeje kugenda n'ubundi turebesha amaso tukabona yuko ibintu binundi bikomeje kugenda bibera muri kino gihugu bitari bworohere na gatoya. Uno musaza Antoine Felix Kisekedi Shirombo, nubwo abarundi bakomeje kwemeza bidasubirwaho yuko bakomeza kudeploying abasirikare benshi muri iki gihugu mu rwego rwo kugufasha uno mugabo Felix Kisekedi Shirombo mu guhangana n'umutwe w'intare za Sarambwe. N'umutwe w'intare za Sarambwe rero aho ukomeje kugenda ukora ibikorwa navuga bya gitwari, umutwe w'intare za Sarambwe navuga ukomeje kugenda ukora ibikorwa by'indakemwa mu buryo budasubirwaho. Ariko nanone ibi igihugu cya Congo gikakomeza n'ubundi kugaragarwaho nuko n'ubundi igisubizo kizima gifitwe n'intare za Sarambwe ziri kurwana umukutirizo, zikarwana umusubirizo, zikemera, zikahangana n'iki gisirikare cya Repubulika ya Congo gifite intwaro nyinshi, yewe n'abafatanyabikorwa benshi, ariko 20,000 by'abasirikare ngira ngo batanageramo b'intare za Sarambwe bagakomeza gutitiza ihura ry'igisirikare cya Repubulika ya Congo FARDC. Aya ni amakuru rero utagomba gucikwa, aho nakubwiza ukuri yuko urugamba rukomeje kuba urugamba ku ruhande rwa Felix Kisekedi Shirombo, ariko no ku ruhande rw'intare za Sarambwe, kuko ngo nawe urasa utamusubiza ibyo nanone nitwabirenze ingo ye, ariko nanone nubwo nawe urasa utamusubiza intare za Sarambwe nibikuraho yuko zikomeje kugenda n'ubundi zisa naho zitsinda urugamba mu buryo bumwe cyangwa ubundi, ndetse zinigaragaza cyane nk'igisirikare cy'ikinyamwuga ku mirongo y'imbere ku rugamba. Aya ni amakuru rero akomeje kugenda agaragara mu gihugu cya Congo. Ibi ni bikomeje kugenda bigaragara mu iki gihugu cya Congo, aho isura idasanzwe ikomeje kugenda igaragara muri kino gihugu ku ruhande rwa Felix Antoine Kisekedi Shirombo mu guhangana n'uno mutwe, ikomeje kugenda ishingira mu gushyigikira icyitwa amacakubiri, cyane cyane aganisha ku cyitwa genocide muri kino gihugu cya Congo, ari nacyo intare za Sarambwe zikomeje gutanga mu ngingo nyinshi zivuga ziti imigambi mibisha ya Kisekedi Shirombo turangajwe imbere no kuyiburizamo burundu. Ariko muvandimwe, ndakubwiza ukuri yuko ibikomeje kubera muri kino gihugu ni ibintu bitoroshye, ariko nanone abaturage by'umwihariko societe civile ikomeje gushimishwa n'ibyo Alliance Fleuve Congo ikomeje kugenda ikorera muri kino gihugu cya Congo, by'umwihariko abaturage batuye i Masisi bakomeje kugenda basingiza bidasubirwaho intare za Sarambwe bavuga ziti bana ba Congo rwose muragahora ku isonga, musonge mwigire mbere, turajwe inshinga no guharana namwe, dushimishijwe no kubabona mwavukiye ukuri, mwavukiye guhangana. Icyitwa Alliance Fleuve Congo rero nacyo amakuru amaze kutugeraho nuko bagiye gushyiraho ikintu nakwita cy'uburyo bwo gushakisha uburyo cy'ingo bashinga icyitwa political standard ishingiye ku matora, aho bagiye kuzajya ngo bagira gutya bagashyiraho abayobozi ba societe civile mu bice bitandukanye bitorewe n'abaturage ubwabo
ku bushake bwabo bagatora abasanzwe bazwi nk'inyangamugayo kugira ngo n'ubundi ibikorwa byinshi intare zasaramwe zikomeje gukura muri iki gihugu cya Congo bikomeze bitera imbere nta gusubirwaho. Urumva yuko izasaramwe rwose akazi zikomeje gukora, urumva yuko icyo Alliance Fleuve Congo ikomeje gukora kuri ubutaka bwa Congo rwose na wakirenze ingoyi yavuga yuko n'ubundi ari intwari z'igihugu cya Congo rwose, nuko n'ubundi abaturage b'ubwabo mu bice byinshi bitandukanye ari nayo zasaramwe zigerageza gukorera inama abanyekongo baririmba bati Congo itajengwa na sisi wenyewe. Ibintu none n'ubundi bikomeje kugenda bigaragara yuko rwose ibintu ari neza ku ruhande rw'uyu mutwe ukomeje guharanira uburenganzira ndetse n'ubuzima buzira umuze muri kino gihugu cya Congo. Nshuti muvandimwe, rero uriyumva yuko urugamba rukomeje kugenda rukomera, ariko nanone mu bice bitandukanye aya masaha tuvugana by'umwihariko iminova by'umwihariko isake mu misozi cyane yegereye iyi Zakarehe hamaze kuboneka ituze nyuma y'uko Leta Zunze Ubumwe za Amerika zatanze itegeko na kuka ry'uko urufaya rw'amasasu Leta Zunze Ubumwe za Amerika zitifuza kongera kurwumva mu bice bitandukanye bya hano muri Kivu y'Amajyaruguru, aho navuga yuko ibintu rwose bikomeje kugaragara n'ubundi bikomeje kugaragara ku ruhande rw'igisirikare cya Repubulika Congo FARDC, nubwo bakomeje gukora ikintu cyose gishoboka ngo mu misozi ya za Rufufu nangaha za Mugote no bice bya Nyakigano ahangaha za Kabingo nangaha za Kadahandwa nangaha za Nyarunama bahagabe ibitero, ariko bikagaragara yuko n'ubundi bibitero nta kintu biri kugenda bibyara. Ni nayo mpamvu nabo bamaze kwemera baravuga bati n'ubundi umugabo uvuze abavuze kandi kwemera yuko umuntu akuruta abakuruta, rero niyo mpamvu Leta Zunze Ubumwe za Amerika zagize gutya zikazunguza ururimi mu kanwa zikavuga ziti rwose Kiseka Dishirombo buhagaritseho gatoya imirwano nawe ntare yasarambwe buhagaritseho imirwano, kandi nanone mureke abaturage b'igihugu cya Congo bavuga ururimi rw'ikinyarwanda batahuke bajye mu bice byabo bajye mu mirimo yabo isanzwe batahuke bataye mu gihugu cyabo cyababyaye. Guhora bitwa impunzi barahunze igihugu cyabo ntabwo tubyishimiye na gatoya. Urumva rero yuko ari ibintu bishimishije nyuma yuko Kisekedi Shirombo n'ubundi nawe yakomeje kugenda ashaka kwegamira ku bihugu byinshi bikomeye akikoza mu Bufaransa akabwira uwitwa Makuro ati Makuro rwose ndashaka yuko umfasha ukama intwaro ukama amasasu ukama izo ndege z'intambara ukamfasha guhangana n'iki gisirikare cy'intare zasaramwe. Urumva yuko rero Kisekedi Shirombo ibyo byamaze gusubirwamo nyamuneka akomeje kubona yuko nawe yishinjikirijeho rwose na musaruro bari kumuhereza, ahubwo akomeje kubaho ikintu cyitwa Operation Karundura ku ruhande n'ubundi rw'ibihugu bikomeye by'umwihariko Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Kandi urabuzi yuko iyo Amerika yavuze iba yavuze, ubwo ni ukuvuga ngo FARDC iramutse igize gutya igahagurutse intwari ikavuga ngo igiye guhangana yaba igiye guhangana na Amerika. Ngaho rero mbwira Kisekedi Shirombo wananiwe guhangana n'intare zasarambwe umutwe w'abasirikare batarenze 17,000 kazajya guhangana n'igisirikare cya Amerika nyamuneka. Arumva yuko bikomeje kugenda bigaragara mu kino gihugu kari ibintu bitoroshye na gatoya, kari ibintu bikomeje kuza bizana inkuru umwe ndetse n'iyindi bikazana imvugo imwe ndetse n'iyindi, aho bikomeje kugenda bigaragara yuko bikomeje kugorana cyane ku rwego rwo hejuru, aho bigaragara yuko ibintu bikomeje kugenda bikomerana ihuriro ry'igisirikare cya Repubulika ya Congo FARDC ndetse n'abafatanyabikorwa babo. Nyuma y'igihe kandi nanone igihugu cy'u Burundi gikomeje gutanga itegeko kivuga kiti basirikare mumfasha mu guhangana n'abagizi ba nabi b'umutwe uri kurwanira mu gihugu cya Congo uzarenga ku itegeko ryo kudashaka ryo gushaka
kwiyomora kuri twebwe avuga yuko adashaka kujya guhangana n'uriya mutwe ngazahana azahanwa nk'umwanzi bidasubirwaho. Ibi ni ibikomeje kugenda bivugwa n'abasirikare bakomeye b'igihugu cy'u Burundi bakora icyitwa mobilisation hagati mu basirikare bavuga bati nta kintu na gitoya kizaduhagarika mu gufasha kiseke dishirombo guhangana n'uriya mutwe kuko ingingo ze twe turazizi zirumvikana ariko ntitwarenze ngo yuko kiseke dishirombo ajya agira gutya rwose agakora mu mufuka abasirikare akagira akantu abagenera rwose nubwo ngo amafaranga menshi yirirwa n'uwitwa Evariste Ndayishimiye ndetse n'abasirikare bakomeye ariko ntabwo tuyobewe yuko impamvu ibi byose biba bigenda bikorwa rwose ngo ari ubushobozi bukomeye Kiseke Dishirombo akomeje kugenda ashora mu kugira ngo abone abafatanyabikorwa be ariko nanone bikagaragara yuko nta musaruro biri gutanga ukurikije uburyo urugamba ruri kugenda ugakurikiza uburyo ki intambara iri kugenda muri kino gihugu bigaragara yuko birimo akandi kantu kadasanzwe n'ubundi ku ruhande rw'uno mugabo Kiseke Dishirombo ndetse n'abo bagabo bakomeje kumufasha mu guhangana muri ino ntambara ahanganyemo n'umutwe wa M23 uharanira uburenganzira ndetse n'ubuzima. Abana bemeye kurara imirambi, bakarara imisozi, bakarara mu mazi, bakiyorosa ibyatsi, bakomeje kuvuga bati tuzahangana kugeza ku munota wa nyuma. Yewe mwazana icyitwa Wigina Group, mwazana icyitwa Sadeke, mwazana abo barundi muvuga, tuzabarenza imisozi ndetse tubarenze n'iminga aho bikomeje kugenda bigaragara yuko rwose nshuti muvandimwe urugamba rukomeje kugenda rugaragara mu kino gihugu cya Congo ari urugamba rutoroshye na gatoya, ari urugamba rugaragara yuko rukomeje kugenda rugorana ku rwego ruri hejuru aho rugenda ruzana inkuru imwe ndetse n'iyindi rukazana ishusho imwe ndetse no mu yindi by'umwihariko ishusho y'urwangano hagati y'igisirikare cya Repubulika ya Congo FARDC ndetse n'abaturage bavuga ururimi rw'ikinyarwanda aho navuga yuko by'umwihariko abaturage batuye mu bice byinshi bitandukanye bari abaherereye mu nkambi ya ngaha za Burengo iyi ngiyi za Mugunga bakomeje kuvuga bati Kisekedi rwose ibyo yakomeje kugenda dukorera ntabwo bizamuhira na gatoya, igihe kirageze ngo nyagasani atube impande, igihe kirageze ngo nyagasani adutabare kuko Kisekedi Shirombo we yaraturenganyije ku rwego rudasubirwaho kandi natwe turangajwe imbere no gushyigikira ineza zasarambwe no kuzikomera amashyi ku bikorwa by'ubutwari bakomeje kugenda bakorera ku mirongo y'imbere ku rugamba. Ibi ni bikomeje kugenda bigaragara muri iki gihugu cya Congo aho ibintu bikomeje gusa naho bigorana cyane ku rwego ruri hejuru, aho ibintu bikomeje kugenda bisa naho bigorana ku rwego ruri hejuru nshuti muvandimwe, aho twagusaba rwose gukomeza ugasengera kino gihugu ariko nanone unashimira igihugu cya Amerika cyamaze gutangaza amagambo rwose yakoze ku marangamutima y'abantu benshi bakomeje guterwa n'agahinda n'umubabaro abaturage b'iki gihugu cya Congo bakomoka muri Kivu y'Amajyaruguru by'umwihariko abakomoka mu bwoko bw'Abatutsi bakomeje kugenda bajujubya ndetse kandi banakwa agaciro kabo. Ibi bikomeje kugenda bigaragara yuko rwose ari ibintu bikomeje kugaragara mu ishusho imwe nziza cyangwa se n'iyindi, aho n'ubundi igisubizo cy'abaturage gikomeje kugenda kiboneka mu nzira ziciye mu masengesho, n'ubundi aba baturage bakomeje kugenda basenga bavuga bati turifuza natwe gutahuka tukava mu bihugu bitandukanye, aho mu gihugu cy'u Rwanda hari umubare urenga 100,000 by'abaturage bavuga ururimi rw'ikinyarwanda b'abanyekongo rwose bahunze bitewe n'ino ntambara ikomeje kuba muri iki gihugu cya Congo ndetse n'aka karengane gakomeje kuba muri iki gihugu cya Congo uhereye imyaka myinshi, n'ubundi ibibazo byakomeje kugenda bigaragara aho navuga yuko urugamba rukomeje kugenda rugaragara muri iki gihugu rwose ari urugamba rukomeje kugenda rusiga izina ndetse rukazana n'irindi ku ruhande rwa Kiseke Dishirombo ndetse n'abafatanya bikorwa be by'umwihariko icyitwa Wigina Group ikomeje kugenda ifata umwanya munini kuri buno butaka bwa Congo, aho natinya no kuvuga yuko rwose ishaka kuzayobora Congo ishyizeho imbaraga. Umurusiya rwose waje guca inshuro kuri buno butaka akomeje kuba inshuti magara na Kiseke Dishirombo, aho amugira inama buryo ki rwose ngo agomba gukora buri kintu cye cyose, aho amugira inama buryo ki agomba gukora
icyitwa protico system cyangwa se uburyo cyagomba gutwaramo politique ye, amubwira ati buriya gukomeza urindwa n'aba basirikare bene wanyu mufite uruhu rumwe n'ahantu bizakugeza gira gutya, ukore mu mufuka amafaranga nuna yabura rwose, utwihere ibuye ry'agaciro kuko nubundi aho riri nuharyama, tugende natwe rwose twibereho ubundi tubashe kukurindira umutekano ndetse no kukurwanirira. Abona yuko Kisekedi Shirombo rwose akomeje kwitwara nk'umumisiyone, akomeje kwitwara nk'umuntu udakunze igihugu cye na gatoya, bikomeje no gushengura imitima y'abaturage bavuga urimo rw'ikinyarwanda muri kino gihugu cya Kongo. Bakomeje kuvuga bati ese Kisekedi Shirombo niki abaturage be bamukoreye kibi ku buryo yakomeza gukora bino bikorwa, nubwo n'abamubanjirije bamwe na bamwe bakomeje kugenda bashyigikira imitwe yitwaje intwaro by'umwihariko n'igira uruhare muri ibi bikorwa bya kinyamaso bikomeje gukora muri iki gihugu, by'umwihariko icyitwa FDLR yavuye mu Rwanda igihumbi 1994 ikoze jenoside yakorewe abatutsi itazibagirana mu mitima myinshi y'abanyarwanda, aho ibintu bikomeje kugenda bigorana cyane kandi none tugakomeza kubirebesha amaso tukibaza n'iherezo ryabyo bikadushobera cyane, ariko nanone uko ibintu bikomeje kugenda bigenda urabona yuko biri kujya mu buryo. Nyamuneka nyamuneka rwose ndagira ngo nibutse bidasubirwaho, nongere nibutse bidasubirwaho mu izina ry'ikinyamakuru cyacu Kigali Rural News. Muntu wahunze igihugu cyawe ukaba uri mu bihugu byo hanze, byaba ari muri Afurika, Iburayi cyangwa muri Amerika, ndagira ngo rwose ushimire uno mutwe ukomeje gukora akazi, kuko kugira ngo Leta Zunze Ubumwe za Amerika zitangaza ariya magambo nuko ziba zabonye yuko intare zasaramwe nako zitageze kugira ngo zikore akazi kazo, ari nako nongera kubashimira rwose kubw'urukundo budahemwa kukwereka. Ni Kigali Rural News. Niba ukunda amakuru yacu rwose, ibuka gushyira agatima muri komenti, maze ubundi natwe tubane nawe umunsi ku munsi. Wowe utaranakora subscribe, ukore subscribe.